ubundi ribageza ko tumuzi uhabwira cyose tukamufata tukigendera ko nzo filime inzira y'umusaraba ndetse tubanje kuba twabasuhuza ndabizi yuko mwese mwe mutegereje episode 20 kuri season ya kabiri none iki nicyo gihe none ngo turebere hamwe n'ibiki biri muri iyi episode ndetse umenye byinshi utamenye kuri iyi filime inzira y'umusaraba najya nkubwire yuko ariyo filime ya mbere ukurikirwa n'abantu benshi muri iki gihugu ndetse niyo filime ya mbere ikunzwe hanyuma yuko cyusa amaze kubona ubuzima iribagize bayo ndetse abasha kubona umuryango irivageza arimo ndetse abasha kumenya ukuri ahari cyose cyo kuba yafata umwanzuro kuba yagira gute yatwara irivageza akaba yamujyana hanze ndetse akamukura muri uyu muryango mubagamukura muri uyu muryango utabanye mu mahoro ndetse umuryango ubanye mu ntunganya ndetse umuryango kabisa ubayeho mu buryo ubabaje cyane kandi umuryango utamukunda habe na gake hanyuma yuko bamaze igihe bahangana na irivageza ndetse amukanambara amucana umuriro ndetse igihe iki cyaje kumusoreraho ndetse ibyaha bye bitangira kuba byamugarwa kubera yuko ubu tuvugana ari guhangana n'ubuzima bwe ari guhangana n'ibijyanye n'iby'umuryango wiwe ndetse uko biri kugenda uko ariko kose ubu ngubu nta mwanya afite n'uwo guhangana na iribagiza sase rero murabona bigiye kuba byagenda gute niyo mpamvu twajanga kugira ngo dukomeze tugende twiganirira ufite bakunzi ba filime inzira umusaraba ndetse ndagira ngo umubwire yuko ahangaho ugiye kujya usobanukirwa byinshi kandi ibyo utasobanukiwe byose cyangwa se n'ibitekerezo wifuza gutanga wakwiye kujya muri comment ndetse ukatubwira igitekerezo cyawe akaba ari cyo duheraho kandi kikaba cyadufasha cyane sasa rero niba iki gihe kuba byakurikira muri iyi episode ya 20 niyo mpamvu twajangaho kugira ngo twese turebere hamwe niba iki bigiye kuba byaba sasa rero twaje kubona umuryango cyangwa se mama cyusa aje kuba avuga ati ni kubera iki tutafata uriya wana w'umukobwa iribagiza niko tubizi neza yuko ari we cyusa azahitamo tukigendera kandi twese turabizi neza yuko cyusa akunda iribagiza ndetse mwabasha kuba mwabibona aho tutarabibona waba ufite ikibazo gikomeye cyane cyangwa se hari episode ushobora kuba zaba zaragucitse niyo mpamvu rero tuba twajanga kugira ngo niba ari na episode zagucitse zabanje utarebye noneho tube waziganira kugira ngo usobanukirwe byinshi sasa rero ibintu bigiye gukurikira aha ngaha biri gusatira iherezo ndetse biri gusatira finali kubera yuko biri kugera aho bigiye kuba byasobanuka ndetse byarangirira mama cyusa yaje kuba aganira n'umukobwa we Sylvie ngira ngo mwarabibonye muri episode y'abantu uramutse utarebonye niyo mpamvu tuba twajangaha nabikubwiye sasa rero baje kuba baganira ndetse mama cyusa abwira Sylvie aramubwira ati ese mwana wanjye n'ubundi ko tuzi uwo cyusa azahitamo n'ubundi ko tuzi umukobwa ubereye cyusa n'ubundi ko tuzi iribagiza wanyaga kandi ko tubizi neza yuko cyusa yaje gushaka iribagiza ndetse turabyibuka neza abantu twatangiye filime ikintu cyazanye cyusa inaha yaje ahiga iribagiza ndetse ubwo yashakaga iribagiza uyu mukobwa Isimbi yaje kwigira iribagiza iryo ni ikosa rikomeye kandi rya mbere uyu mukobwa yakoze akimara kwigira iribagiza yaje kuba yagira gute yajijije cyusa ndetse akajya mwumvisha ko ari we iribagiza ariko finali cyusa yaje kuba yamenya ukuri akimenya ukuri uyu mukobwa yagiye nkubwira yuko yataye amanota imbere ya cyusa gusa cyusa ntabwo ari umusore cyangwa se ntabwo ari umuhungu ndakuvuga buri kimwe cyose uretse icyumvisho cyose ntabwo ahita akivuga cyangwa se ikimuje mu cyose ngo ahite akivuga ahubwo cyusa arabanza agaceceka ndetse akabika ibanga kugira ngo azagaragaze ukuri nyuma kandi cyusa ni umusore udahubuka ni umusore kabisa nakwifuriza buri musore wese kuba ameze nkawe yumva byinshi ndetse akavuga bikeya cyusa aje kuba yafata umwanzuro wo kuba yazerekana umukobwa akunda ndetse mu ruhame kandi akirinda kuba yabivuga mbere kabone n'ubwerekana ibimenyetso by'umukobwa akunda ariko kugira ngo adashyira akaga iribagize atamushyira mu kaga ndetse agira ngo usobanure impamvu cyusa atavuze cyangwa se atagaragaje umukobwa yakunze mbere cyusa ntabwo ashobora kuba yashyira iribagize mu kaga cyusa arabizi neza ukuntu iribagize bamwanga ndetse azi n'ubuzima abayemo niyo mpamvu atigeze afata umwanzuro kuba yafata iribagize ngo abe yamushyira mu kaga ndetse atangire abe yavuga ibintu byose ahubwo cyusa yafashe umwanzuro
kwicecekera ndetse kugira ngo abashe agushyira ibintu byose ku murongo. Sasa rero aho bigeze nicyo gihe Cyusa yarambiwe. Cyusa ndigira ngo mwabibonye muri episode yarangiye yavuze ati ibi bintu bimaze kurambirwa kandi ibintu bigeze kure, akabone nubwo muri mu mutyago wanyu harimo ibibazo ariko umukobwa wanjye nkunda cyangwa se mukunzi wanjye Cyusa cyangwa se mukunzi wanjye iribakiza ariko Cyusa avuga ndetse mu mutima kabone nubwo atabisohora inyuma ariko wabasha kubona icyo yarashatse kugaragaza uti ndashaka kubona kukuranga. Cyusa araza kuba yafata uwuhe mwanzuro muri ibi bice bigiye gukurikira ukabone nuko ari kubona iriya ntambara iri iwabo wayiribagiza cyangwa se iri iwabo wayisimbi dore ko iribagiza hari bariya atari ababyeyi ahubwo bari mu mitungo ye ndetse hari ni kwa iribagiza agakwiye kuba ari kwa iribagiza ndetse ari we ukontora buri kimwe ariko bafashe iribagiza ndetse bamukura mu mitungo y'iwabo basha kuba bamufata nabi kugira ngo ukomeze kuba benjoyinga imitungo y'iwabo ndetse sinzi ibintu bigiye gukurikira kuko wowe urabona bigiye kugera ubwo utabona bigiye kugera gute Cyusa agiye kuba yafata uwuhe mwanzuro. Nyuma y'uko Cyusa afashe umwanzuro se iribagiza araza kuba yabyumva ataza kuba yabyumva yite nuko umugore mukantambara yasaze ndetse abwiye uyu mugabo ati ngiye kuvuga ukuri iribagiza agiye kumubwira byose. Se iribagiza akomeza kumva ibi bintu cyangwa se ugomba kuza kumva ibi bintu bimuca amatwi noneho umunsi arabafasha umuti agatangira kwiba utuntu twose ingingo ku ngingo noneho urumva atari buhite amenya ukuri kose iribagiza ari ashobora kuza kuba yafata umuti ndetse akamarade na Emile bafite gahunda yo kumuzana umuti ndetse bikihishe noneho yamuzana umuti agatangira kuwufata agatangira kugenda yibuka gake gake yabishobora kuza kuba byashyira akaga cyangwa se byashyira mu kaga uyu muryango wose kubera yuko anafata umutagatanya kugenda yibuka agahita bihuza n'ariya amagambo mukanambara cyangwa se nyiranambara kugenda yivugisha kuri umugabo ati uti ibintu byose mbivuga uti Cyusa cyangwa se uyu mukobwa iribagiza mbashe kuba namubwira ukuri mbigenze gute utagaragaza mutavuga byose cyangwa se ubashe kuba wansobanura umuntu wateye Fabiola inda ndetse naza kuvusha ko naje kuba nagira gute namenya Fabiola inda naje kuba namenye neza yuko ari wowe ariko turabizi neza yuko mukantambara n'ubundi arabizi kuva na mbere murabyibuka muri episode zabanje mukantambara yasanze uyu mukobwa Fabiola yari kuvugana na Rugema ndetse ari kuvugana na Rugema kuri telefoni mukantambara arabumva ubwo sinzi impamvu mukantambara aje kuba yabyirengagiza nyuma ndetse akaba yafata umwanzuro wo kuvuga ati Fabiola wari ugiye kunsenyera urugo ndetse Fabiola wari umpemukiye wari wambeshye ko Rugema ari uwo gutinda ariko nyamara atari we. Noneho sasa rero uyu mugore byaje kugaragara yuko noneho yaje kuba abirambirwa noneho ari kuvuga ati byose ndabizi uwo mutinda ndetse n'imyitozo bifatika byose birahari ndabizi ko mutinda imbere y'abana we cyangwa se imbere y'aba kobwa be bose Rugema yasebye. Rugema ntabwo natasebye ndetse Rugema yihaye karitsiye yose narakubwiye ati ikora ibintu bibi uko byagenuka rwo kose ingaruka ziraza kandi uricuza ubasha kuba wakwicuza ndetse icyo nakubwira mukunzi wa filime iyi nzira y'umusaraba ikintu filime ibi biriho kugira ngo inakwigishe ndetse ukuremo n'amasomo wige kuba umuntu mwiza ndetse wige kuba umunyakuri kuko umuntu wese ukoresha ukuri cyangwa se umuntu wese ukora ibyiza Imana irwana mu ruhande rwe ndetse birangira atsinze. Ese mwebwe murabona bigiye kuba byarangira gute kuri iyi nshuro noneho biraza kuba bigenda gute ku ruhande rw'uyu muryango ndetse no ku ruhande rwa Fabiola ukuntu bimeze ndetse ari kwicuza mu gahinda gakomeye cyane aho ari kuba mu kazi wagira ngo ni nk'imbwa bafungiranye. Nyamara Fabiola yari umugore w'umugome ndetse wishyira hejuru w'umukobwa uhemukira abantu yari umukobwa uhemukira isimbi muragira ngo murabyibuka muribuka umunsi yaroze Cyusa akamushyira ikintu kibi mu cyo kunywa uyu mukobwa ibyabye ntabwo nashidikanya cyangwa se ngo njye kureba uko uri mvuga ati ntabwo ari byo biri kugenda bimugaruka sinzi ukuntu biraza kuba byagenda ndetse sinzi ukuntu ahangaha twabisobanura ariko njye kumenyesha yuko episode ya 20 ije mu kanya gato ndetse turaje kuba twayirebera hamwe kandi nakwizeza neza yuko iraza kuba iryoshye kandi uraza kuyikunda cyane mukunzi wa filime inzira y'umusaraba ndetse wadukurikiye turagushimiye cyane. Ariko mbere yo kugenda anakubwiye ko igitekerezo cyawe ari ingenzi kuri iyi filime ndetse
ushobora gutuma hari ibintu byinshi byahinduka. Ndagira ngo ujye muri comment ndetse uduhe icyitegererezo cyawe, ukande like, ukande subscribe utarayikanze kabisa, ndetse ukabasha kuba wakora na share kugira ngo tuzabane mu biganiro byose tuzakora. Sasa rero reka turebere hamwe n'ibiki bigiye kuba byakurikira muri iki gice, igikuba cyakurikiraho cya 20. Ndagira ngo kwizeza yuko uri buze kubyirwa kuko ni cyiza cyane kurusha ibindi bice byose byabanje. Mukunzi wa filime Inzira y'Umusaraba, dukomeje kukwifuriza umunsi mwiza kandi ciao ciao kabisa.